umuhamagaro wanjye Imana yagishisha muri byinshi ngo twahoze tubivuga wo kubwira urubyiruko urubyiruko atari kurunyuza mu ndirimbo gusanga baririmbira nawo nkababwira nkabaho ubuhamya nkababwira urukundo rw'Imana nkababwira ibyiza biri mu gakiza and then nkagenda ebisiraryoshye iraryoshye ariko nyine usoza nabi inyungu zari hiti kurya abana nafashe indi sim card abantu babagiye batambona ya so bisaba kwiyangaza bisa numuhanzuro Well nongeye kubasuza nongeye kubaramutsa nongeye kubifuriza kugubwa neza mu izina rya Yesu cyase rya Yesu uwo wemera na Muhammad ku bayisilamu mwese mukomeze mugubwe neza kandi mukomeze mumere neza yuvuze Muhammad yongera ngo Imana imuha amahoro n'imigisha abayisilamu bataza kunyumva nabi nagoma mbikoreye yake ubugome cyangwa ikindi kintu by the way nakiriye umukozi w'Imana nakiriye umwe mu baraperi bakomeye babayeho mu Rwanda nibuze injyana sazi nibuze NPC nibuze mu myaka yashize umwe mu baraperi bakomeye wabayeho NPC numwe muri bo by the way uyu munsi umwe mu bihaye Imana tugiye kuganira ku buryo umuntu ashobora kuva ahantu hamwe akajya mu handi kandi hose akatura neza NPC umeze neza murakoze cyane kunyambikira muri yambi uracyaryemera ego niryanje ubu ngubu NPC no mu rusengero warikoresha ntari ewana aho warikoresha hose buriya ni Imana banze yigiye ku kuvuga ivuga ati wa muhungu wanje NPC ati nongeye kwakira umuhungu wanje NPC niwe twakiriye uyu munsi niwe tugiye kuganira benshi mwa muramuzi cyase mu muheruka kera nago wenda mwanamenye ko yakiriye agakiza mwarabimenye twarababwiye reka ntangire nkwakira ariko kukwakira mpera hangaha benshi bakuze mu muziki wa sekira baza kumenya ko waretse gukora sekira ugiye muri gospel byaje ryari byatewe n'iki bon icyashobora kuba cyateye ko mpindura nkava muri mu njyana zisanzwe ko dukunda kubyita nkajya mu ziramya Imana no guhimbaza nta kintu kikomeye cyane gishobora kuba cyarambayeho gishobora gutangaho urugero kuko bijya bibaho ko umuntu ashobora kugira bamwe barakubwira ati na accident abandi n'uburwayi ariko njyewe nibwira neza ko ni igihe cyari kigeze ubuntu bw'Imana bunyerekeraho hanyuma numva ngize iyo nyota wo mutima wo gushiftinga nkakora umurimo w'Imana nkaririmbira Imana mbese imyaka yange isigaye nkayikora mu buryo bwo gutanga icyo mfite ariko mvuga gukomera kw'Imana ati mvuga gukomera kw'Imana hari ryari hari muhe mwaka mu 2016 mu kwezi kwa 9 icyo gihe nibwo nabyatuje akanwa kanjye numva ndizeye ya muri umwaka wa 2016 kugeza mu kwa 12 nibwo nabatijwe ku itariki 6 ndabyibuka ari kwa 6 rwose so ndabatizwa amaze kubatizwa guhera icyo gihe mfatiraho cyari icyemezo gikomeye hari NPC wari umwe mu baraperi beza uvugwa cyane ku maradiyo hiti buriya ni ikintu twaza tubiganiraho mbere hiti ni ikintu gikomera cyane kukirekura ukavuga uti ndarekuye ndagiye banze cyari icyemezo gikomeye ya cyari biragoye cyane kuko njyewe buriya hari indirimbo nyinshi nahise mpagarikira muri studio zari ziri muri studio nari mfite hari harimo kurangira abantu bayivuga cyaba zigure kabisa aya indirimbo zitandukanye n'iz'abahanzi nagiye nkorana nabo hari n'indi twa ubwibone nari nakoranye na Safi iyo yaranarangiye ndayifite ushatse nayishyira hanze iyo ndayigura cyose ya ndayifite indirimbo nziza yakozwe na Junior ikozwe na Junior n'ubu ngubu iyo tuganira arambaye ko ni gute udashobora gushyira ubwibone hanze ati ndayishyira hanze n'abanyani babarira so ni indirimbo rero nshobora gushyira hanze igakundwa bikanira kandi kongera kuvugana ariko wakwisubira hano ko mbona byongeye kugaruka so nicyo cyatumye rero mita nzihagarika nizo nari mfite amaproje nari mfite ndayahagarika ndavuga nti ndeke gusora zino ndirimbo kuko nshobora kuzisora zigakundwa ugasanga by the way niriya nakoranye na Knowless nayo yabuze gato ngo nyihagarike nahise ndavuga iyo nayo yayisohoye mbonera kunzwe ariko ndavuga nti ninahagarikira ngaha ndakomeza gutya so hit rero ni ikintu kigoye kurekura ukubonye ya wabyuka ngo upfe guhita urekura ya okay so ugiye muri gospel uvuye muri sekira ntibyagutonze
cyane cyane biragutonda kwa urumva ufite inshuti abari ubundi buzima ugiye gutangira nta muntu numwe ubuziyo ntubuzi ko bikorwa ntubuzi donc bigomba kugutonda kuko ni ikindi kirere uba winjiyemo so rero byarantunze cyane kubera ko nta hantu nahuriraga n'inshuti zanjye ntago zahari hagihari nari ngomba kuba kuwundi buzima bushya ngatangira kumenya ikindi kirere undi muntu ngiye gukorera bitekereza ate agiye niki ashaka iki so bigasaba kwigana cyo giye ngira ngo namaze mwaka wose ntagaragara narakuyeho telefone nafashe indi sim card y'abantu babagiye batambona ya so bisaba kwiyangaza bisaba n'umwanzuro n'icyemezo okay so ngayo nguko rero uragifashe uragiye ugezeyo birakugoye finally uza kumenyera hagataho hari ukuntu umuntu avuga ati narakijijwe abantu bati oya ati urumva gukizwa byabaye nka terime ariko mu byukuri NPC ndabizi neza cyase niyo naba niyo ntabihagaraho ngo mbyicareho hari inzira umuhanzi hano mu Rwanda turabana umunsi kundi benshi abayananyuze mukavuga uti mana narakijijwe pe hari ibintu wakijijwe hari ibintu wahuraga nabyo ujya wicara uyu munsi ukavuga uti mana warahabaye kuba kiriya gende burudoga niwe wambwiye ejo ndambwiye ati nakabaye narakubiswa amacupa mu kabari ngapfa nakabaye naranduye sida cy'ibindi birwara kubera abagore nakabaye hari ibindi nawe nabyo ariko imana ibinkuyemo kigihe ifite umugambi naye hari igihe ujya wicara ukavuga uti mana wankijije ibi nibi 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 ngira ngo utanatekereje gutyo buriya ikintu gisubiza n'umuntu imbaraga gukomeza kukomatana n'imana nibyo kwibuka aho yagukuye kwibuka ibyo wabagamo kandi ntiwibuke gusa ibyo wakoraga ukibuka n'ingaruka zabyo ko yazikurenze kandi nibaza neza ko umuntu wabaye muri iki gihugu cyane cyane mu mwanya w'uburaperi muri biriya bihe byacu nta kintu atazi kuko byari bigoye kugira ngo ushirike ubwo bute nta mafaranga yabagamo nta inyungu zari hiti kurya abana urumva ni kumva gusa ngo urazwi unyuze hano abana bavuze utagitereta saba nimero urumva kunyura muri ibyo bintu byose ukaba warabicitse amahoro ntago buriya ntago yabikubwiye neza nuko wari umutunze mikoro nanjye buriya kugira ngo mbyibuke neza nuko nakwicara nk'umwanya nkabanza nkongera nkabisa iyo mbyibutse birushaho gutuma nkunda imana kubera ko ya reka twifashishe urugero nkunda kuvuga ko ingero zifasha kurusha ibindi hari nk'ijoro ry'ubusinzi cyangwa se ijoro ry'urugomo cyangwa se ijoro n'amanywa reka ndeke kuvuga ijoro gusa no kumanywa birashoboka hari nk'umunsi utazibagirwa ujye uvuga uti iki gihe nakabaye narapfuye cyane ababye akaba byaragenze gutya niyo iki gihe nakoze amabara ya naya imana yarakoze kuba uyu munsi utazongera na bon si ijoro rimwe agari amajoro abiri kubera ko buriya iyo wagize ikintu ukora emi buriya rega icyaha kiragufata kikagutesha umutwe ku buryo wumva nta mahoro ufite uziko ushobora nko n'urugero ngiye gutanga ushobora nko kuryamana n'umukobwa ukahita ubona ugatekereza sida ari uko wasoje ugatekereza ingaruka zindi z'inyuma yaho inda sida ibindi byose wasoje ibiryo uri burye nyuma yaho ntago bimanuka nta bitotsi ushobora kubona nta kintu na kimwe sibye gusa gutegereza telefoni cyangwa se y'umukobwa ukubwira ati yewe burya byaciyemo nagiye mu mihango cyangwa se yewe urabona ukavujya kwipimisha ugasanga uri muzima mbere y'uko ukora icyo kintu cyangwa se ukabyirengagiza ukaba muri ubwo buzima bwo kwirengagiza ariko uri umuntu utekereza uhora muri izo kese zo guhora gusa uryama udasinziriye wasohotse wari ufite amafaranga wenda ni urugero baguhaye ku kazi yose yataye mu kabari uri kubara iminsi igomba gufata ukundi kwezi ko ari 2020 n'ingahe ugasanga ni ubuzima bwo kuba mu madeni donc emi ni byinshi ntago navuga ngo ni uyu munsi ngo ugereranye ariko
igihe kinini cyane umutima ntubutuje nabaye umutima datu umutima ubutuje so ugeze rero muri gospel uratangiye uririmba ndabyuka soye n'indirimbo akamamuna nagutumiye ejo none nagiye kubona mbona ka video kuri YouTube channel ya wahari sinibuka no pana yawe ni zino YouTube channel za gospel uri murabwiriza ndavuga se umuvandimwe yahinduye umuvuno yabaye pasteur donc buriya ngera muri gospel nari nzi ko ngiye kuririmba noneho ngaririmbira imana bikomeye cyane ariko ngezemo nsanga ntago ari wo muhamagaro wanjye nasanze umuhamagaro wanjye ari ukuvuga ubutumwa donc bitabujije ariko ko naretse umuziki oya nago nawuretse nzajya mukora ariko uze wunganira ijambo ry'imana ariko atari wowe wibanze donc nubu hari indirimbo ufite nshobora gusohora imana nibimfashamo uyu mwaka sho kuba yagiye hanze n'amashusho ariko si bivuze ko ariyo ndeba cyane oya burandi kureba ejo nzavuga iki kuko umuhamagaro wanjye imana yagishisha muri byinshi ngo twahoze tubivuga wo kubwira urubyiruko atari kurunyuza mu ndirimbo gusanga barimba naho nkababwira nkabaho ubuhamya nkababwira urukundo rw'imana nkababwira ibyiza biri mu gakiza and then nkagenda hanyuma umugisha w'imana izama shora kumpera handi atari no mu muziki ariko icyo nzi neza nuko impano yange yo muziki ntirahagara nzakomeza gusora muziki ariko guhera ubu ngubu ndumuvuga butumwa guhera ubu ngubu mubimenye ntagakiri umuririmbyi gusa yongeyeho ubuvuga butumwa so reka njye kuri ku yindi point wagiye kwiga bibiliya donc warabyize sinzi wenda hari uburyo bavuga amagrade ukabyiga wamara kubyiga akakugira wenda sinzi n'abavuga bahera kuri pasteri amusori hari ibyo ntazi nanjye epui wagiye kubyiga hari uburyo urimo uragenda uzamuka ukazaba pasteri cyangwa bishop ya bo na yego nize bibiliya niga bibiliya icyiciro cya mbere cya certificat ndayifata njya muri indi shuri rya bibiliya noneho rizwi rifite amashami ahantu hatandukanye muri Afrika yitwa GBU iryo shuri rero ubu twari ku graduatinga uyu mwaka ariko hajemo corona so rero babishize mu mezi ari imbere ariko amasomo yararangiye sigaje graduation yuri rangije mu bwo bufitiye titre kijyanye na titre ntabwo urihabwa na ya titre buriya ntabwo ihabwa n'ibyo wize no titre ihabwa ni nuza y'Imana harimo abigisha harimo abavuga butumwa harimo abashumba amini abahanuzi donc izo ni titre za bibiliya Imana ihereza umuntu so nibigomba rero ngo kuba ware gigiye niki ariko ni byiza kwiga so rero kugeza ubu ngubu ngewe ndi umuvuga butumwa so ejo bundi imana ni inteza imbere ikabishaka komba umupasteur ya gusa ubuvuga butumwa buramagije nabonye warabitangiye kandi ubirimo neza iyo uhagaze ari imbere ufashe microphone muravuga ubutumwa uri muri igisha ijambo ry'imana ntujye usubiza inyuma ukibuka ko hari n'igihe wafashe microphone noneho urimo uraririmba muraririmbira abasinzi urimo urashimisha abantu muri za nzira urimo urababwira uti muze burakaza neza hano niho heza ubuvuga utahari reka ngarure yambaga najyanye cyane buriya imbaraga nashyizemo cyane ndirimba sekira ari abantu bajya batebya ari indirimbo nigeze gusohora nini muri sekira yitwa arankorogoshora iyo irimo amagambo atari meza bya bishego byuwe so nyiririmba narayiririmbye abanyuma iyo ndi gutanga ubutumwa baratubwira ati ibana hit so iyo ndi gutanga ubutumwa ubu ujya kumva ku muntu ati wadukorogoshoye kabisa urumva ahita yibuka bya bindi navuze ariko noneho akabishyira mu buryo mbakorogoshoye bwiza bw'uburyo bw'inoza bw'iwamya so nkavuga ni imana ishimwe ko imbaraga nataye zituma iyo arankorogoshora asigaye yishyira mu buryo bw'imana akavuga ko none yari ijambo rimukorogoshoye atari umugore cyangwa iki imana ishimwe so imbaraga nataye rero zo kufiwansa bari abantu nubwo ibikorwa si bibi ariko ndifuza ko zinajya no mu buryo bw'ijambo ry'imana abantu bakabimenya
ntago ndi bugutindane cyane kubera yuko nagira ngo nereka abantu ku bintu birashoboka. Burudogeje mundi yarakijijwe abantu bateka reka nta muraperi ukizwe. Abana wariye amabyeri wanyweye abantu bakubisa amacupa abo mwarwanye ntago wabukijijwe urabeshya. Abantu babigira impaka nini cyane. NPC woyu birebye usanga umuraperi certo umuraperi ko tubaze nk'abanyamafuti cy'abanyamadega mu ijambo rimwe. Umuraperi ni umuntu ushobora gukizwa kamera nk'abandi bose cyane. Erega buretse n'umuraperi tuzi igisambo muri Bibiliya baraba nta ngire ngo Bibiliya imuvuga wowe umva ari igisambo cyayogoje kugeza ahantu imbaga yose ivuga ngo turamuzi ni mu murekure mu bambe Yesu. So, baraba yari umuntu w'igisambuzwe ariko nta gukizwa kwe byarashobokaga ijana ku ijana ko ashobora kugenda. So natwe rero nta muntu n'umwe ushobora kugera kure ho bidashobora kumubera ko nawe yakizwa. So ya waba uri umuraperi waba urinde nikaze kabisa ni karibu kabisa riza kamikazi mw'iminsi basa naho afite buryo arimo aravuga ibintu bye ntabyumve kimwe n'abantu aragira ati mbabajwe n'imitima y'aba bahanzi bakomeje kwamamaza ubusambanyi. Wewe wabayeho umuhanzi by the way waranabikoze Imana ishimwe ufite indirimbo yabyo avuga ati ibi bintu murimo kuririmba ibintu murimo kwigisha urubyiruko ibintu muri gukangura urubyiruko ni njye yakoresheje terme aravuga ngo bari gukorera babaye ibikoresho bya Satani batabizi. Izi ndirimbo ziri gusohoka mu iminsi zabaye na nyinshi dareka mbyemere ko zabaye na nyinshi umuhanzuro mukora ati sibyo naririmbaga ariko no mama abantu niko babyumva. Wowe ubifata gute noneho mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umuntu wo muri gospel ubifata gute ubibonye gutya? Njyewe simbacira witeka. Oya ntago mbacira witeka buri umuntu afite uko akora ibintu bye ariko nawe ahari iyo yicaye birashoboka ko shobora kuvuga ati ariko iyi ndirimbo yanjye nubwo ibaye hit ariko nanjye harimo amagambo kabisa kandi akamakinga shuwa yuko iyo hit itewe nibyo na content y'indirimbo akavuga ati iyi ndirimbo iyo ntaza gushiramo bino byari bigoye kwimenyekana ariko kuva narabishyizemo abantu bigatuma bayitega amatwi n'uyumvisha agashaka kwisubira ngo yumve ibyo navuze nibwo yabaye hit nawe iyo yicaye ndabizi ko ari byo atekereza aravuga ati aya magambo nakoresheje ubu buryo nabivuzemo nibyo bitumye abantu bayitega amatwi. So ahari rero nuriya mutima afite yumve neza ko kuyumva noneho bimugiraho ingaruka ikomeye cyane kuko we noneho kamem jewe nkiyo nicaye nkumva umwana mutoya arahanishinge njya gusura nkumva umwana muto ukiga kuvuga arimo arayiririmba ntagaza moya igare donc yamara kwiririmba nkavuga uyu mwana yego aririmbye ibinatazi ariko nubwo aririmbye ibinatazi azakura afite iyo mood yo kumva ibyo bintu no kubisubiramo n'ese umwana iyo yicaye abashyitsi bari muri salon ukumva ari kuririmba igare icya mbere cyo umuntu waje kugusura avuga ati ariko uyu mubyeyi uyu mwana we ajya mwitaho kandi ntakutagize ariko indirimbo ni ikintu kinini ushobora gufunga ibintu byose ariko umukozi yaba yitekeye nkanjye nyinshi nzimenya iyo ndi mu rugo ntajya kumva ngumva umukozi yakubise yadubuye radio yabaye nkamwazi kandi nkahora mbyumva yavamo akagabanya hajyamo nk'iyakongeze bikaba ngombwa ko nyumva naba mbishaka hajyamo gospe akagabanya hajyamo amakuru akagabanya hajyamo indirimbo iyo akongeza. So nibiba ngombwa waba ubishaka urayumva. So urumva rero nibikomeza gutya donc umuziki ni mugari yego ariko kandi nibikomeza gutya twebwe nk'uburyo abanyarwanda duteye tuba influence cyane buri umunyamerika cyangwa se undi muntu ashobora kumva igishegu kandi nabo barabirwanya buriya ashobora niyo mpamvu usanga bazipinze avuga igishega akahita ashyiramo akazi agakomeza ujya ubyumva bakabikupa nabo barabirwanya buriya no ku macano ateye imbere iyo kiripe ijemo bashyiraho igihu ku mukobwa wambaye ubusa ntibabyerekane babo barabirwanya. So niyo mpamvu rero umunyamerika we ntacyo yitaho iyo abibonye je m'en fous ariko twebwe iyo tubibonye
turi abantu bafite imitima iri influence bashaka gukurikira icyo kintu ngo bakirebe aba bagicukumbure babimenye babiganireho bibaryohera ikiganiro kiryohe so iyo nidukomeza muri urugendo urubyiruko rwacu ruragana ahantu hatari heza so ibyiza nuko twakomeza dutanga tuvuga ibishobora kuba ku Rwanda birahari byinshi arabahanzi dufite baririmba sindumva King James yaririmbye igishego ariko sindumva Bravani yaririmbye igishego ariko kandi asora indirimbo gakundwa sindumva Media yaririmbye igishego ariko kandi asora indirimbo gakundwa so birahari ibintu byinshi byo kuririmba tutitwaje kandi ureba ko no mujye umwe bitangiye ngire ngo uyu mwaka yego muri corona ubona rero ko bya binina kubwiye bya influence ndo kuvuga ngo iyo umuntu akoze amandazi mu Rwanda ayo mandazi agakundwa ngiye wibyo nakoraga ndabikupa nanye ngiye gukora sanga mandazi nuko bigomba kujya nuko duteye no muziki runaka nasora igishego nkabona cyabaye hit kumbe hara niho bigeze indirimbo nari fite muri studio zose ndaba nzihagaritse ntangire nandika igishego kugeza igihe bigiye mu bahanzi bose none n'abaraperi byaje kubera iki kubera ko dukunda gukurikira aho bigiye so you know ara se satani wasubiye muziki nyarwanda ni ikibazo kiri trick na satani nago nago ari satani na ararengana kuko satani akora mu bice byinshi bitandukanye ariko kandi nuwabivuga nawe ntago wamuhakanya buri wese afite uko abivuga ariko icyo nzi neza nuko ari igihe cyabyo kandi kitari cyiza kiri gutuma abantu bava mu mwanya wabyo wundi mu bitekerezo byabo bakajya bigashobora kuba byabashora mu bintu bitari byiza yemi ngire ngo ubona na video zikorwa hari video jone nabonye ndavuga ni nono karabaye ngire ngo ni wowe wari post sinzi umuntu wa post nzira ko ni wowe video birano mwijima ari mukoga wambaye ubusa noneho namabere iriya ni intera buriya wowe uri kubibona kuri ukabona ni ibintu bisanzwe iriya ni intera ishobora no gufata umuntu akajya avuka kurabona YouTube na social media zisigaye zi performinga kurushuko yanyura kuri televiziyo rimwe no nge nyishize kuri YouTube mfite aba followers banje 100,000 deshi bayageze igomba kugera kandi umuntu yitunze nawe ara postinga gace nabandi nawo ntago nkeneye televiziyo ntago ngikeneye televiziyo cyane cyangwa se radio cyane ibintu basigaye babyipostingira ibikagera kure nkiriya ndirimbo abayirebye nubwo televiziyo yakwanga kwikina ariko yageze kure hari umuntu wayirebye uburiye hari umuntu wafashe kare agace ahora gasubiramo utamureba pornography ni iki pornography na masita temewe ariko kandi umuntu afungura yicaye mu cyumba cye agahora asubizamo kare akantu akareba buri iriya ndirimbo harimo abantu bayicarana bakayisubizamo bareba kakantu ari bari mu kogateye gute bana ano nagamagara nundi ati ngwino ndebere none ibyadutse muri Rwanda nundi no akabirebye ati hehe si nyima marike wa link ikabiragiye nuko ya okay uyu satani turamworosorwaho niki namasengesho ni imbaraga za leta niki no sense ni inyigisho imbaraga za leta nibyo nakubwiye imbaraga za leta ishobora kuvuga ati ibi bihangano tubihagarike igahagarika televiziyo gucurangwa ariko ngiye nakubwiye ngo nagisoye nkakikubitira kuri YouTube yanjye abantu baraza bakirebe YouTube igikubite none se ubu iki kiganiro ari televiziyo ijya kukinyuzaho ariko ba bantu bari buze kukireba bakinyure kuri YouTube bakurikira yambi bayinda bafite logo nziza cyane itangira kira kigoma ni cyiza ndagikunda cyane gikukumbiza ibi so umuntu akayikurikira udakeneye kubinyura kuri televiziyo so ibyo rero nibyo hakenewe inyigisho muhanza akamenya neza ko amafaranga ntago ari mu bishego amafaranga hari ahantu henshi yari yanyura akane ari ubutumwa bwinshi yatanga bugakiza benshi bakarasira bari nabonye ejo wundi yashyize liste y'indirimbo ze ziri kurebwa bajire senore zigera ku 100,000,000,000,000 nta gishego kirimo mushere wakoze ibintu byawe neza ibintu utarinze ushyiramo igishego ikindi kandi iyo ushyizemo igishego cyangwa ugakora nka ejo wundi nabonye uyu muhanzi waririmbye aca bibiliya yitwika taba bon kamera gukora ikintu nka kiriya kibuguhe hit amasegonda 5
ariko kandi ukibagiza neza ko abantu ushaka ko bakireba urimo uravogera imyumvire yawe n'abafana bawe uvogere imyumvire yawe arakireba ariko aguhe iyo views ariko igikundiro yaragufitiye kiragabanuka kubera ko uvongereye ibintu yemera yizera bimukorera sibyo birabana yo kubanza byarababaje abakristo cyane ah bon quand même donc bishobora kukubabaza ariko kandi ntago wamucira witeka ejo wundi nawe ushobora kumubona yaje ari kuvuga ubutumwa twese ntago twagiye turi abantu beza twagiye turi abantu babi kandi twakoze nibishobora kuba birenga ibye ntago ari gukoze sakirirego ariko ntabwo ari byiza icyo navugaga gushakira hiti ku kintu kitari cyiza good ngayo nguko rera ni NPC ni umwe mu baraperi beza kandi nanone bakoze akazi gakomeye waje kubivamo ajya gukizwa umunsi n'umuvuga butumwa n'impanuro tuba tuzikeneye kujya abantu bazumve bavuga ko muri sekira hataba amafaranga aba muri nani muri gospel hataba amafaranga aba muri sekira mu ijambo ry'Imana hataba amafaranga ni wabarasize ibirombe ukajya hatari amafaranga uko kwigomwa kwa bakoroshye wa mugabo ah bon je nakubwiye ngo Imana itanga umugisha uko ishaka buriya si ukwiremera si no kwirarira ubuzima mbayeho ni bwiza kurusha ubwo nabagandirimba sekira n'amafaranga mbona ubu ntaho bihuriye nayo nabonaga ndirimba sekira ntaho bihuriye kuko shobora gukora no muziki Imana ikamera umugisha shobora kuvuga ubutumwa Imana ikamera umugisha mu kindi kintu nkaba nakora akazi kakagenda neza kakirukanga kakama n'umusaruro uruta uwo nshobora kubona muri sekira ikindi kandi fame sinjye ubukireba buriya hiti niyo nakora hiti katumbagira gute icyo mba ngamije nuko Kristo cyangwa se Yesu ku bamwemera azamuka cyangwa se Imana izamu igaragara kurusha uko ngengaragara mu gihe muri sekira wowe uririmba wireba ngomba kubona hiti ngomba kubona amafaranga ngomba icyo igihugu kikanyumva ngafatisi sibyo ariko iyo uririmbira Imana ugomba kumekinga shoko ko iyo mana waririmbiye iyo yageze mu matwi y'abantu benshi bakayumva bagakizwa ni iyo niyo purpose tuba dufite so now rero amafaranga wayabona uririmba muri sekira barahari bari abarona uzababona bafite umuhamagaro wo kuririmba bambonye ba patient bara n'abantu bafite imihamagaro yo kuririmba neza kandi no muri worship team ya bora muri gospel arimo abantu benshi baririmba batagaragara hanze ariko kandi bakunzwe kandi bafashwa mu buryo butandukanye impano yabo ikazamuka ikagera kure so now rero amafaranga arahari ushobora no kutayabona mu kuririmba ariko Imana ikaguhera umugisha mu kindi kintu ushobora gukora ukajya ubona ayo mafaranga yo gushora mu muziki so arahara amafaranga muri gospel arahari none se utirengagije ibitaramo byagiye bisoka mu mwaka ushize muri imyaka igiye iri imbere ngira abantu buzuzaga za arena buzuzaga za stade ni gospel niyo yuzuzaga so urumva rero amafaranga arimo amafaranga arimo epu icyanyuma kujya tunasoze ntaza kugufata umwanya munini cyane ko ntajya nkunda kukubura hari ukuntu bavuga bati umuntu amazi arakonje ko ntibagirwa wabo wambeho ntujya wicara mu gakiza kumva hari akantu kumbuye kumva hari ibihu kumbuye byampe bya ambiance byo kuryoshya byo kugira ubavukarara amajoro byo kujya butare mu karara amajoro ntujya wumva bikumbuye nubwo ndo uvuga uti Kristo aramfasha nkabitsinda ako hari bihe nanjye njya numva kabisa nkavuga ni kiriya giye byari biryoshye oya emisi iraryoshye reka emisi iraryoshye iraryoshye ariko nyine usoza nabi ariko iraryoshye uwakubwira ngo ntibiryoshye yawe kubeshye mushere uratwika ukavuga ati ndatwitse tu ndaryoheje so kubera ko njyewe buriya iyo wasogongeye ikintu ubukizi ubuzi uzarebe iyo umuntu atarabona ikintu igihe cyose akiboneye akajya gufungura firigo akakibona muri firigo nta fimba bakigifitiye nageze ku rwego numva nyine mbihaze mbirekuye mbiretse ubu rero iyo nicaye nkabyibuka nibyo byandi nakubwiye nshimira Imana kurusha uko nakumbura uburyohe bwabyo kuko mu mana buriya ikintu buriya nukizwa ikintu Imana izaguhereza cyambere ni umunezero na amahoro utabitewe nuko wabanje gusoka ngo ugire ubavu utabitewe nuko wabanje kuzuza ikofa amafaranga no ukagira umunezero gusa wicaye wari ibijumba ibintu bajyana bavuga ngo ni iby'abarokore ni ukuri
kuko nange ibyo bintu ni ibintu napingaga napingaga nayo mu bantu bapinga barokore nkabaye wa munezero wanyu ngo udafite amafaranga wa kwicaruka rya mugasinzi nuko urasinzi ah yada wa burana ntuza ari ku muryango Randro akomanga avuga ati ukwezi kwanje kuri ariko kuko ubuvuga uti ntabwo ari ngiyewe ukireba ubuzima bwanje hari uburebe kandi ntiwahagaritse gukora uri gukora ukavuga uti mana ndabizi neza ko aya mafaranga ndi boyama kandi ukayabona umunezero imana itanga amahoro imana itanga arengeye cyane ayo dukura mu byo twakoresheje twishimisha so nibyo ngibyo navuga kubikumbura kundi nibinyibutsa gusaho imana yankuye well yari ya NPC ni umwe mu baraperi beza hano mu Rwanda twagize ariko nanone wakijijwe nawe ushobora gutekereza yuko uri mu buyobe cyaso ntunabibone ako iki kiganiro gishobora kuza kugufasha ukavuga uko biri kose nkeneye umwami Yesu uko biri kose nkeneye gukizwa nkeneye gukora ibyiza bishimisha imana nahawe nahawe wo kureba nahawe gutekereza so NPC dusoza umuntu wakenera inyigisho zawe yazikura hehe uri umuvuga butumwa nibyo nsigaye mbona noneho byaroroshye ntabwo bikiri ngombwa kwirukanka ushobora no kubwiriza abantu bibereye mu rugo ku nukuri ari ndashaka gukora channel yanjye izajya inyura uvuga butumwa ariko mu gitarakora bashobora kujya kuri channel ya YouTube yitwa Himbaza TV bashobora kubona yo butumwa mfite na Instagram njya nkora ama live dimanche sometime yitwa gospel 250 bifatanye so iyo rero gospel 250 yo bayigiyeho mbandiho nyuza ijambo ry'Imana gusa na mafoto yanjye shyiraho nyuza ijambo ry'Imana nkajya live nkavuga ubutumwa bwiza ya kandi feedback ndazibona so nukuri Imana ibaho umugisha kandi muri Kristo na navuga ngo iki nta gihombo abandi bazaza bari mu nzira buretse gato ndavuje baramwakire ndaboje tunaramwakiriye twaraganiriye ahubwo ndashaka ko tukorana none ikintu n'indirimbo collab abisa ya tugakora ikintu cyiza kizatuma tubwira abantu ko muri Yesu ari sawa ubisheje wabyakiriye ute mu mutima ariza we yararize kwanza wabyakiriye gute kiryagi ni ibintu binejeje ngewe narangwa nabanje kubyemera kugeza igihe namwihamagare ndabwiye abudogi ibintu ndi kumva ni sawa ati nibyo kabisa urumva ndabwiye imana ishimwe kuko harimo abantu muri hip hop kwakira ko bakijije ya yugo kabisa nanye nari ndimo abandi tu hari nabandi wari urimo ako budogi banza yarabayoboye oya ariko nawe numbaza icyo kibazo wemenya ko bahari gusa ngo urashaka oya barahari oya barahari wemenya ko hari abantu bahari akubwiye umunsi ngo yakijijwe nawe uvuga uti imana yanjye ibintu bibaho imana irakora ubundi kira ni ikimenyetso cy'uko imana ibaho ni ukuri ni ikimenyetso cy'uko imana ibaho ukizwa kwa burudoge kwanjye kwawe no kwa burudoge nuko undi muntu wari we wese waza muri hip hop ni ikimenyetso cy'uko imana ngo ukajya kumva ngo pifra yakijije kandi se utavuze ndagira ngo tubaye nabo tubazane ndagira ngo nabo baze kumva ngo pifra ekumva nka pifra guys cyaro idoma idoma ni mwana abanye mu ncuti zikire pifra yakizwa akakizwa yakizwa eh kubera ikiza biragoye ukoresheje uko umuzi biragoye na Riderman yemera imana akunda imana biroroshye we gukizwa ni ukuri biroroshye Kate ngwino ukizwe Dani ngwino ukizwe Dani nanone eh Mr. Kagame sinzi ikintu kimubuza gukizwa. Eh? Kandi twiye kuganira ambwira ngo arashaka gukizwa. Ahita yisohorera ntiza. Ariko ahubwo ni ugoye. Yigeze asohora indirimbo ashimira ngo narakijijwe. Ngo Imana ibihe umugisha. Tubiganiraho. Aranga ati nanjye ndaje. Ari uri he? Rekera ntizaze ngwino twikorera imana kabisa musa imana batize ibindi ibidutize ibindi dutize imbaraga dukorera imana ariko nukuri Kate Dani Mr. Kagame Riderman umbwiye ko nawe yakizwe ya nibaze nukuri muri Kristo hari umunezero ariko se mbaye murana meze for man umana ganguje umeze neza ano hari byiza aya muri Yesu hari umunezero ari man hari ibintu byose kabisa hari byose hari ubugingo buhoraho The Ben na waje akorewa nka The Ben yaje ariko The Ben nakijwe buriya
wasi birebye bona ribyo ah debe narakijije debe ni muri arega buriya debe ni ari mu bantu batubwiraga imana tukiri mu nshuti z'ikirere ari mu bantu batubwiraga imana yakundaga imana debe ni yavugaga imana ubwira ati ariko mwana mwaretse tukabisenga eh mugiye kujya konseri tusengere ko yakusha wowe warasaze ma mana tubisengere bino bintu bizagende neza tukamuseka The Beni yakundaga imana nukuri Beni yakundaga imana so ndibaza kijijwe niba adakijijwe barayumvaga cyane oya cyane cyane The Beni The Beni ari mu bantu bakundaga imana ngira ngo sinje umva n'indirimbo ze za gospel nyinshi arazikora najya akora sekira gatatu ngo abure gushyira mu gospel nibaza niba adakijijwe rwose nzamubaza numve ariko icyo nzi cyo arakijijwe niba adakijijwe ari mu nzira nawe So ngayo nguko harabahamagaye nyine mugire vuba mugende Imana ishimwe ko atanshyizemo njyazi ko nkijijwe twarara reka tubireke So NPC wakoze cyane kandi nibaza yuko kuvuga ijambo ry'Imana n'ubutane ngukinanza ko nokuri urakoze cyane ndagushimiye kandi uri mu bantu bari gufasha cyane industry yambi ikora cyane ya Imana ishimye kumfasha kubikora. Uko nukuri. Genda kirishijwe Imana niyo nkoresha. Nibyo. Ubu ngo biba byaciye. Nibyo. Sawa. Ura ningura kano hano nako gasoma. Oya, kano nshobora kugasoma ariko gakora ibikorwa byiza. Eh. Ndagushimiye. Sawa koze cyane bro. Amen.